hari igihe cyiza gera mwami Yesu agarutse kutujyana iyo mwijuru ati nimuze ibana banjye bazaduhana kure amarira twariye muri simwe nishimiye kuzakubona Yesu ubwo uzaba ugarutse kunjyana ubwo uzaba ugeze ku icu nanjye mite gusanga Yes, reka mbaye ikaze nanone ku nkora mutima Radiant TV nizere ko mumeze neza cyane ahantu hose muherereye mu bice bimwe na bimwe bigize igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse namwe mudukurikira muri mu gihugu cy'u Burundi mwese mwese nizere ko mumeze neza cyane so nkuko mubizi rero tubazanira abahanzi batandukanye hari uwo mwatangiye kubona kuri kamera zanyu turi kumwe uyu munsi tujye kuganira ku bikorwa bye bya muzika uyu munsi ari mu biki aherutse gushyira hanze indirimbo bamwita Serge iyamuremye Serge ikaze kuri radio hora mutima murakoze cyane abakuri yawe umeze uti imisi meze bite turaho turashima imana nta kibazo kabisa nkunda kubaza abantu muri no misi ikintu cya covid ntago cyaguhungabanyije wowe abandi ngo cyarabuhungabanyije gituma cica projet zimwe na zimwe ku ruhande rwawe bite Njyewe navuga yuko uriya mu bino byiza tuba tugomba gushima Imana nabo navuga ko nta bibi nahuye nabyo harimo kudaterana kudakora ibitaramo n'ibindi rero ariko bitavuze yuko nafite n'ibyo gushima Imana ndashimira Imana yuko Imana abanye nanjye muri byose Okay, Serge, wewe ngo COVID ntango yagize igukanga cyangwa se ngo bigire effects zitari nziza cyangwa se impact zitari nziza ku muziki wawe uyu munsi? Ibyabayeho numva yuko atari sawa ni urumva iyo tugiye gukora ama video tuba twifuza yuko haba harimo abantu bahagije abantu benshi muri video ariko muri iyi minsi urabizi ko bitemewe kubera nyine cya covid izo nazo ni imbogamizi numva yuko izo mbogamizi arizo zambangamiye cyane kurusha izindi ndetse no gutarama kujya muri ma concert ibintu nk'ibyo ngibyo Okay, hanyuma umuntu ashobora kwibaza wabonye ibihangano byawe uyu munsi Serge yamuremye amaze igihe kinini mu muziki abantu benshi barakuzi benshi ariko ugeze uyu munsi umuntu ashobora kwibaza ufite indirimbo zingahe bakuzi muri nyinshi zitandukanye ariko nk'ubu ugiye gupresenta imbere y'abantu wababwira ko ufite indirimbo zingahe uyu munsi zanditse ziri muri studio zanasohotse mva nanze umubare wazo kuko nimba uvuze ngo indirimbo zanditse zanasohotse kuko ni nyinshi pe tekereza nawe gukora umuziki kuva muri 2009 hari izo uba warakozeho ukazibagirwa kuko ziba zitaragiye kuri YouTube ziba zarasigaye muri studio izindi ukazikora zigasigara muri radio wajya nko mu kiganiro ugatungurwa no kumva umuntu akumvishije indirimbo ya kera utaherukaga kumva kandi ari yawe uyizi rero mba narakoze indirimbo nyinshi cyane reka turebe iziri kuri YouTube none uyu munsi iziri kuri YouTube channel yanjye kugeza uyu munsi ni indirimbo eshanu zifite video ndetse na audio zifite video na audio watangiye music career yawe ryari mu buryo buri professionnel umuntu ashobora kuba ngo mu buryo buri professionnel nibwo natangiye gushyira hanze indirimbo ariko mbikora mu buryo buzambera kariyeri yanjye ntekereza ko natangiye kubikora 2017 nibwo natangiye kumva yuko cyanse 2018
nibwo natangiye kumva yuko music ndimo ndakora ishobora kugira ikimarira. Yes. Hanyuma utangira kuririmba watubwiye ko deja wanatangiye muri za 2009 uririmba muri iyo myaka, kuki utari wagafasha icyemezo warindiriye kugera muri 2017? Niki cyari cyarabaye interval irimo hagati, bimeze bite, byagenze gute? Navuga ko nari nyiri umwana, nari narakamenya icyo music shaka kuba yazana. So ikindi kandi nabikoraga numva yuko bondi munda bikora na afite na murongo nari mfite ufatitse, kuko narabikoraga nkakora nibindi. So nago nari ndi serious, ariko guhera 2017-2018 nibwo navuze ati reka mbijyemo none ofu. Hanyuma shaka akantu turirimbiraho gatoya cyane kugira ngo n'abantu bumve ko ugifite wa muhogo, kuko uri umwe mu bantu bazi kuririmba live cyane hano mu Rwanda dufite b'abahanga. Turirimbira akantu gatoya cyane kamwe mu ndirimbo zawe. Ibimvamo biramvura. Yeah. Okay. Iyo ndirimbo niba ndumva bayita wandemanye n'ibiramvura. Hanyuma utangira muziki yawe muri 2017 as a professional career, muri 2018 uhita ukora concert utubiramo, iki gihe niba nibuka neza yabaye mu mezi yashyira ya nyuma gutyo. Actually nakoze concert yanjye ya mbere 2012. Yes. Wari utaragira career so? Nararirimbaga njyenyine. So rero nakoze concert 2012, concert 2014, mora concert 2015, iyo meruka ni 2018. Uburyo buri professionnel, kuko watubwiye ko watangiye gukora mu buryo buri professionnel 2017, hanyuma ukora 2018 hagataho. Nibwo navuze ati reka ibintu mbikore biri professional. Tukora konseri yawe utubiramo abahanzi batandukanye ba porner, hari n'undi muhanzi wavuye muri Zimbabwe, hari ngire ngo uriya ntabwo nigeze mutumira, he's my friend, yitwa Tembalami. Ntabwo namutumiye, yari ari muri tour muri UK. So ambwira yuko ashaka kuza kureba konseri yanjye, he's my friend. So bo ava UK nyine aje kureba just concert yanjye. So ubwo rero ntabwo nari gukora concert ngo nindangiza nakore, ariko ntabwo yarakoze just kubera yuko ari umushuti, naramwakiriye nk'umuvandimwe. Naho ubundi ntabwo yari kuri gahunda y'abantu bazakora muri concert yanjye. So he's a professional kandi he's big, ni munini cyane. So rero kuba yarakoze kuriya nibatekereze yuko cyangwa se kuba yarakoze atangiye kuri ya fish, kuba zitembera mine ntekereza yuko ni umuntu munini cyane. Si no kuvuga ngo ni umuhanga gusa, ni umuntu munini muri Zimbabwe, ni umuntu munini cyane. Munini ni nkubwira ngo munini wumve ko ari munini. So rero yaje aje kureba concert, ntabwo yari afite gahunda yo kuririmba, yari aje just kubatendinga kimwe n'abandi gusa n'inshuti. Kuko iyo ngiye nanjye Zimbabwe niwe umfasha mu bintu bya music. Hanyuma wisanga rero uri kuri ya stage, abantu bari benshi cyane, haguye imvura icyo gihe, abantu bibuke neza barebye konseri haguye imvura hariya mu mujyi, wisanga kuri stage y'abantu benshi bari baje bagutegereje. Kiriya gihe biriya bihe wabyakiriye ute mu mutima wawe? Kwanza ukibona ko imvura yaguye wari ufite ubwoba bukomeye cyane ko abantu bari buze cyangwa se batari buze, kiriya gihe wabyakiriye ute? Ntibikije icyo kintu. Ndibuka igihe muri iyo concert narindi munsi y'imeza. Narindi munsi y'imeza, imvura imiragwa. Kuko muri seren
Rova, so nari ndi munsi y'imeza nyine tu nashatse ahantu nyine ndibuze kwicara nkumva ndashaka gusenga. Ko muri room twari turimo hari harimo abari bumfashe abamizisiye banjye, backup yanjye, abantu bari barimo baramfasha muri myiteguro. Njya munsi y'imeza kuko tekereza kugira ngo imvura ibirimo iragwa. Konseri itaratangira. Actually yaguye konseri itaratangira. Konseri iri nzirangira imvura ikigwa. None ndareba ndasenga ndavuga ati Mana yanjye. Numva nyine ko bikabaye kandi burema iriya konseri kugira ngo nyikore nagiye kuyikora nabanje kwemererwa. So bicaye munsi y'intebe munsi y'imeza plutôt. Yes, nari nicaye munsi y'imeza. So rero ahantu nari nicaye nari nangiye kwibaza se abantu baraza se then what next then ndaririmbira abantu gute numva nangiye kugira ubwoba ariko ndimo nari nicaye ahantu ntegeye neza aho imvura imiragwa ndimo ndahareba nkabona imvura n'irimo irahita ndavuga ati data ya ndavuga ati data ibintu niyo wabinyemereye ntabwo nabiteguye gutyo gusa nabiteguye kuko wabinyemereye so ndavuga ati mana gira icyo ukora iyi mvura ihite ubundi nkomeze konseri yanjye niyahita no abantu baneguriraga barabimisha bamisha yuko abantu bamaze kuzura babuze ahantu bicara ya so barabimisha so ikintu cyantangaje ni uko nageze muri konseri nsanga abantu buzuye abandi barimo barabashakira intebe kugira ngo babone aho bicara inyuma huzuye abantu bahagaze like kuko ntekereza yuko ngo na parking zabuze abantu kubera ukuntu buzuye bakabona uburyo byari bitangaza byabaye nge naravuze ati Mana tekereza kugira ngo wakoze konseri imvura igwa abantu still bakaze ibyo bintu byamaze ku mutima banyagirwa banishyuye amafaranga yabo ibyo bintu byankoze ku mutima cyane mpita numva yuko vraiment iyo hataza kuba bino bintu bya COVID nari kuba narakoze concert 2020 ariko still biracyari mu mugambi yuko byanze bikunze n'ubundi concert izakorwa tukiri kuri iyo concert gato igitangaza actually ni igitangaza nabonye Imana yakoze njye nageze kuri stage ndumirwa navuga ati thank you Jesus niwe wenyine wakora ibintu nk'ibi ngibi nta mwana w'umuntu wabikora so bajya bafatwa n'ama emosiyo bakarira cyane iyo bageze kuri stage nabo zinganira na samurwi basirambwira uburyo nawe yateguye konsira imvura ikagwa igatangira igwa ikarinda irangira igwa hagera kuri stage nawe akabona abantu bari benshi kandi nawe amaze umwe kumwe atangiye muzike iye ku giti cye ugasanga ni ibintu by'ibitangaza cyane ndetse biranashimishije hanyuma kuri iriya konseri yawe tukiriho gatoya ugihura na Apornel ni umuhanzi ukomeye gusa nkaho ari mukuru cyane wanatangiye music ya gospel akuze cyangwa akiri mutoya akabikora mu myaka myinshi wisanze wahuye na Apornel kuri stage imwe byo wabyakira ute iriya big experience wakuye hariya byari bimeze bite muri rusange so the experience yo ntekereza yuko ntabwo byari bisanzwe ko numvishe yuko so n'umuntu nakurikiye nkiri mutoya ndibuka bwa mbere mbona Apornel face to face na nubwo icyo gihe nari nkiri mutoya cyane mu rugo batujyanye mu gitaramo kuri stade regional numva yuko nari mfite n'imyaka nk'umunani gutyo umunani nimba nibeshye cyangwa irindwi umunani hagati y'irindwi cyangwa umunani so mbona rero Apornel muri stade ndavuga ati wow
like it was my first time nari mubonye. Mbona nyine ibintu akora ni byiza, ariko nge ntabwo nakundaga umuziki n'ubwo narinze byari byo. So bicaho nyine gutyo. Ubwo rero no kumubona ku ma TV tukiri gatoya, kumubona ku ma TV aririmba kugira gute, so ukabona nyine ni ibintu bidasanzwe, ni ibintu bikomeye cyane. So rero kumubona noneho duhagaranye kuri stage ni ikintu nabonaga ko ari ikintu gikomeye cyane kuri jyewe, ko nabonye ko ari ikintu gikomeye, ndangije ndavuga ati thank you Jesus, niwe wenyine wakora ibingibi. Twakoze ikiganiro kirekire, ariko abantu bashora ufite guitar, turagira ngo noneho ducurangire na turirimbire byibura indirimbo imwe yawe irangishashye, turaza kuyigarukaho nyuma kubera ko iri muzo dufite uyu munsi washyize hanze. Turashaka kuturimbira indirimbo imwe igitero byibura na rofre cy'indirimbo uri buze kutubwira n'ubundi. Kabisa, thank you so much. Indirimbo yitwa yitwa ndi hano. Ndi hano. Ndayo iri kuri YouTube channel yawe. Nirajya ko. Aromanzi yigeze kuririmba ngo agaseke, indirimbo yitwa agaseke, ntago niweze kumuvuga ariko benshi murahita mumwibuka. Yavuze ko azajya agenda akuramo umuneke umwe umwe. Uyu nguyu rero nawe ni umuneke dukuriye mu gaseke ufite nawe. Muri bimwe bizasohoka vuba kabisa. Hanyuma tujye na none kuri music career yawe. Hari indirimbo wasubiyemo ufatanyijemo na James na Daniela. Iriya ndirimbo ishobora kuba warayikunze cyane, cyangwa se ukaba ariyo nkaho ufata ko ariyo yabaye nk'izamura ibihangano byawe, cyangwa se igushyira hejuru cyane. Ni indirimbo nanditse ndi muto. Yibutse n'abantu. Yasagarutse. Ya ni indirimbo nanditse nkiri muto cyane, kindi kandi nyandika bitewe n'ibihe nabonaga n'ibihe nari ndimo by'agakiza byo kuryoherwa na Kristo. So ni indirimbo rero najya nibagirwa kuko ifite byinshi cyane ivuga, kandi ni message nziza kuri kubatuye. Burayifashe, wari warayishyize hanze kera muri 2013 niba ntibeshye. Hanyuma burayifata uhitamo James na Daniela ko ari bo muyisubiranamo. Kubera iki James na Dan? James na Daniela cya mbere they are my friends. Kandi ikindi inshuti zidasanzwe z'umumaro. Ikindi dukora ibintu bisa naho ari bimwe. So nararebye ndavuga ati se kubera iki indirimbo ntayikorana n'abantu niyumvamo. Uhitamo gukorana nabo? Twarabihuye.
twarabiganiriye tubitamo ntago bigeze bangora ntago bari ku ari kungora kuri iki ntago ari kungora ntago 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 bagoranye hanyuma muyishyira hanze wabonye yarakiriwe te by the way cyane cyane kuri public yawe bari barakunze ya mbere ariko bakabona version ya kabiri yakiriwe te kuri public ya bayakiriye neza kandi ndabishimira Imana kubera yuko binyereka yuko abantu vrema irandirimbo bayinezerewe kandi ya mbona yuko nyine imitima ya benshi itangiye kubohoka kubera irandirimbo so kubwanjye rero ndashimira Imana kubera yuko yataza kuba Imana nago irandirimbo ariko yarakunzwe kandi yaratangiye kubohora abantu benshi yataza kuba Imana ntago ari njye rero ni message yo yashatse kugira ngo ishyire mu bantu hari akantu ka story behind ku ndirimbo ya nshaka kutubwiraho gatoya ku ndirimbo wafatanyijemo na Gentil Misigaro ari hano mu Rwanda mu mwaka ushize wa 2020 ira ndirimbo ije kureba usanga yanditse kuri Gentil Misigaro Gentil yagusabye korabo cyangwa wamusabye korabo ngo mukorane indirimbo Ntago ntekereza yuko Gentil yansabye korabo ahubwo ni ibintu twicaye twifuje kuva kera turavuga ngo tuzakora indirimbo twifuza yuko ari indirimbo twazakora ariko noneho dufatikanyije njyewe na Gentil Misigaro turavuga ati ese kubera ikiwundi indirimbo tutayikora so ariko indirimbo ni ya Gentil niwe yanditse rero kuyikorana ntago ari ukuvuga ngo umwe ntago njye njya nizera ibintu byo kuvuga ngo yatse korabo twabiganiriye kimwe nuko nagiye twaganiriye na ba James na Daniela tukabona yuko biri ngombwa cyane yuko twakora irandirimbo so kuba rero uyu munsi indirimbo ni yesi itari kuri channel yanjye ikaba iri kuri channel ya Gentil ntago bivuze yuko indirimbo ari we bigizemo uruhare cyane ahubwo twembi twabigizemo uruhare tubona uko biri ngombwa ko tugomba gukora indirimbo kuko he's my friend ahubwo mbwiye akantu neza nayishyiraho kuri channel yanjye kugira ngo ntago yitsinde cyane kuri reporting ntago mbizi ariko niba ufite igihangano kikiri vierge kitari cyajya kuri YouTube byo birashoboka ibyo birashoboka nshobora kuba mbizi ho gakeya cyane hanyuma ntabwo mbizi kigeze okay I don't know about that ariko nibaza yuko bishoboka ntabwo ndagira experience ihagije cyane kuri YouTube ariko nzi neza yuko buriya bishobora nko kuba bishoboka simbizi biterwa n'uko mwabiganiriye weho ariko ibintu byo kuvuga ngo njyewe ngo naje umwaka korabo cyangwa se ngo yaje anyaka korabo biriya tuba turazamura ubwami bwiye tuba turavuga ubwami bw'Imana sibyo so rero iyo ntago mba nshaka ko bijya muri mentalite yuko abisi babibona cyangwa se abantu basanzwe bakora muzike mu buryo bundi babibona iyo umuntu agiye gukorana indirimbo n'undi nk'ubu reka nkwere ku rugero Dudu afite indirimbo twa Dudu ni ukuri gira murabizi yuko dutanye indirimbo yitwa yawe so ubuse Dudu yaje kunyaka kora kuko indirimbo ni ya Dudu iri no kuri channel ye ya YouTube so ariko by'ukuri njye numvikanye na Dudu sibyo like turicara tubona twumva turwaye ko tugomba gukora indirimbo njyewe na Dudu sibyo hama indirimbo yari ya Dudu niyo yanditse sibyo ijya kuri channel abona ni wo fitting muri ya ndirimbo cyangwa se muri ya magambo yanditse indirimbo ni ya Dudu ariko ntabwo yansabye kora ahubwo twaricaye tubona ko biri ngombwa indirimbo igomba kuyikora turayikora kimwe nuko
James na Daniela twakoranye sibyo kimwe nuko Misigaro twakoranye nundi wari wese tuzakorana sibyo kandi vuba rwose murabona collabs nyinshi z'abanyarwanda nimo ndakorana nabo sibyo ntago nekereza ko ari collab nagiye gusaba no nyine bari ibintu umuntu yatekerejeho ndamugenzi wanjye tukabona ko ari ikintu kiri ngombwa yuko gikwiye tugomba gukora kugira ngo ubwami bw'Imana bukomeze kwaguka mwise nabo si kibazo cyahiti nguka abantu nawe urabizi ko abantu bajya bavuga ngo ejo bundi ndamutse nkoranye n'umuhanzi like nka mbonyi cyangwa se n'undi cyangwa nanjye nka ya prodding wenda ni urugero ubwo bahita bavuga ati Serge kwango hit ese mundi birakira kintu kibaye ku cy'abantu bagira iyo mentality yo gutekereza ibintu ubwami bw'Imana na hantu bihuriye na noze na hantu bihuriye no kuvuga ngo umuntu arashaka kuzamukira ku bundi na hantu biba bihuriye ahubwo ikiba gihari nuko umuntu abarimo tuba twicaye tukabona yuko ari ubutumwa bugomba kujya hanze ariko none twifatikanyije then ubwo butumwa bugasohoka bukajya hanze nta kindi rwose na hanyuma turirimbire rero kuri ni Yesu iriya ndirimbo wakoranye na Gentil Misigaro ngo biraza kugusaba ko uririmba gatero kawe ugatoya urakoresha gitari tangira ku buriya ni ndirimbo naherutse gucuranga ahubwo ndakora akantu gatoya cyane akantu gato cyane kubera yuko Ni Yesu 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 Ni ndirimbo za cyare ni Yesu irandirimbo by the way kuri ku Rwanda rwanje irandirimbo narayikunze ni nziza cyane uburyo ikozwe ndetse n'amashusho ahantu mwayakoreye ntago mbaza ari kumwe ari muri ahantu hamwe irandirimbo ni nziza cyane by the way congratulations hanyuma tugareke ku ndirimbo none ufite uyu munsi wayise mwuka yitwa mwuka wera hanyuma twinjire muri irandirimbo yawe Ira ndirimbo yawe mbere yuko nayicurangira n'abantu kugira ngo bahite banayumva tuyigende tuyikubazaho ibibazo mbere na mbere kuki wayise mwuka wera mwuka wera ku bantu bemera Kristo Yesu umwami n'umukiza so mfite impamvu nyinshi zisobanutse zo kuririmbira mwuka wera cyangwa zo kuririmba mwuka wera kubera yuko mwuka wera twamusigiwe nk'umufasha kubera Igihe Kristo Yesu yazamukaga nago yadusize nk'imfubyi yadusigiye umufasha ariwe mwuka wera ubwo rero duhorana nawe tugendana nawe so naravuze ngo mwuka wera akora indwara zikire ingumba zibyare ibitangaza bibe abarwaye bakire abafite intimba zirangire rwose abashavuye ishavu rirangire nta kindi kintu gishobora kuba cyarangiza ibyo ngibyo si inzoga si urumogi si ganja ikintu icyo ari cyo cyose nubwo abantu batekereza yuko ganja cyangwa si inzoga bishobora kuba byamara kwitekerezaho ndetse n'agahinda kaba mu mutima ikintu cyo cyonyine gishobora kuba cyamara umubabaro nta kindi ni mwuka wera twasigiwe nk'umufasha niwe muntu wenyine ukumara agahinda niwe kwibagiza kuko iyo utangiye gusenga atangiye kugusengera muri wowe
kuko ni utunihiri igihe cyose burya twe nta nubwo tuzi gusenga umwuka wera dusengera so rero ndashaka kwibutsa ko umwuka wera igihe yamanukiraga abigishwa ba Kristo bashize amanga bamaze gushira amanga bajya ku irembo ry'ibwami ry'urusengero bahasanga ikimuga ari Petero na Yohana barakibwira ati ntabwo dufite ntabwo tukivuga ikimuga dusigaye tuvuga abamugaye sorry nari nibeshye yes ufite ubumuga bwo kutagenda nubwo ari ijambo ry'Imana ariko n'uwaremaye nyine so mu ijambo ngira ngo handitsemo ntabwo mu ijambo aranditse ngo ntabwo dufite yarabasabye uwamugaye abwira ngo ntabwo dufite ifeza n'izahabu ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu haguruka ugende uwo mwanya arahaguruka aragenda so barangije barumirwa abantu bari baraho ama Petero na Yohana arababwira ati wa undi mwishe ni ukoze ibi ngibi bimureba so urumva bari bashize amanga babandi babahigaga umunsi kundi babandi babahigaga umunsi kundi nibo baje abo babahigaga nyine umunsi kundi nibo babaje ibyo ngibyo bamaze kandi urumva barabihigaga bamaze kubahiga bo bashira amanga babajya imbere babandi bagombaga kubica so rero umwuka wera atanga gushira amanga ndibuka yuko Petero yaravuze ati ntabwo muri bumbambe nk'uko mwabambye Kristo kandi twibuka neza yuko inkoko yagize inshuro eshatu ariko Petero aranga yihakana Kristo ko yakatashaga gupfana nawe ariko mu gihe umwuka wera yari yabamanukiye bo bashize amanga n'urupfu bararutinyuka so aravuga ati ntabwo muri bumbambe nk'uko Kristo mwamubambye ameze gutya ariko noneho ngewe murambamba ncuramye kubera yuko ntabwo yashakaga kubambwa nka bosi we cyangwa se nk'umwami we so rero umwuka wera ni byinshi namuvugaho ikindi kandi twegereje Pentecote nashatse kugira ngo hari impamvu nyinshi zatuma ndirimba kuri mwuka wera so ni byinshi cyane kuko mwuka wera niwe utumenyesha Kristo mwuka wera niwe utumenyesha uko ibyo ibyanditswe ari ukuri mwuka wera niwe utumenyesha ibyo turimo koko yuko ari ukuri kuko ijambo ry'Imana cyangwa se ryanditswe n'abantu kimwe n'uko hari ibitabo byinshi byandikwa n'abantu hariho kwibesha umuntu ashaka kugira akibeshya ariko umwuka wera ni umusobanuzi w'ukuri buriya umwuka wera ashobora kukuyobya igitabo bibiliya ntekereza yuko ushaka kugisoma wagisoma nabi kikaba cyakuyobya cyangwa se kikagukiza so rero ariko iyo dusomye na mwuka wera agasobanura urushaho gusobanukirwa byinshi yes hari ijambo niyo se rero ngo niba ari ngo ni nkota gishobora kukata cyangwa se ya n'ibindi bintu byinshi hanyuma ifite ubugi bwinshi cyane iriya nkota umwuka wera rero dufite impamvu nyinshi zo kumuvuga dufite impamvu kuko n'abantu nibyo dukora byose without nta mwuka wera ntacyo tuba turakora hanyuma turirimbire ku mwuka wera hanyuma ego ntacyo bitwaye kabisa Uje gukora ibikorwa
ukomeye uri hano, uri hano, ukawera kora. Kawera kora hanyuma umuntu ashobora kwibaza ubundi ugiye guhimba indirimbo zawe ugendera kuki cyangwa se utekereza iki niye sije ubundi ukunda kwibandaho cyane muri kariyeri ya music yawe njyewe mbere nibwo nafaga gukora indirimbo just gutyo bisanzwe ariko ngo sigende ngendera kucyo Kristo yifuza ko yabwira abantu kuko mwuka wera ajya aganira iz'imitima yacu kandi ni nawe utuyobora mu byo dukora tutayoborwa na mwuka wera nacyo tuba turi turakora so anyobora rero igikwiriye kuba natanga message mwuka wera yifuza kugira ngo atange muri uwo mwanya Okay, mwuka wera irasohoka igiye hanze igiye kumara half almost 2 weeks cyangwa se icyumweru kimwe n'igice icyumweru kimwe yakiriwe gute n'abantu hanze abakunzi b'ibihangano byawe comments zari zimeze gute abantu barayikunze cyane mu buryo butangaje ko arambwiye ati indirimbo twari tuyikeneye muri ibi bihe so rero nabonye comment nyinshi nana ntabona uko mvuga so ndetse wenda abantu bagiye nko kuri YouTube bakajya kureba kwisomera bo hari izo nagiye mbona kuri YouTube hari izo nagiye mbona muri WhatsApp yanjye ndetse na Instagram abantu bagiye banyandikira bagiye babohoka kubera irandirimbo so ni nyinshi comment hari abamamagaye inyeshikabisa yakiriwe neza cyane hanyuma Serge ubundi ufite ababyeyi yego mfite ababyeyi mfite umubyeyi umwe ya ndi nagariho ya okay sorry cyane hanyuma iyo yicaye mu rugo ni mama ni papa mama wawe yabona umuziki waragutwaye ari wo professional career yawe cyangwa se umwuga ukora buri munsi akabona ukora konseri uhitabira konseri usohoye mwuka wera abifata ate akwakira ate muri famiye mama ni umuntu ushyigikira kuva kera nyitangira music so kandi buriya umuziki nkora wose wavuye kuri mama kuko namurebeyeho igihe acuranga piano mama wanjye acuranga piano so mureberaho maze kumureberaho bivaho njya kwiga umuziki njya kwiga piano classic piano so bivaho nabyo bizana kuririmba okay tugana ku musozo rero hari ubutumwa ufite kuri iriya ndirimbo yawe wifuza guha abantu bashobora kuza kuyireba kuri YouTube channel yawe kuri Serge iyamuremye ndumva ariko YouTube channel yawe yitwa hari ubutumwa rero wabageneye kuri iyo ndirimbo by the way ubahe ubutumwa nari nabageneye ni ubutumwa of course nabivuze ahubwo icyo nshaka no kugira abantu mbwira wenda bataramenya Kristo Yesu umwami n'umukiza kugira ngo basigire ijambo ryanditse mu Baroma igice cya cumi umurongo wa cyenda aravuga ngo niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami ukizera umutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa kuko umutima ari w'umuntu yizeza akabarwaho ukiranuka kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa so bongera nanone ku bantu bamaze kumenya Kristo Yesu umwami n'umukiza bakiriye mwuka wera kandi bamaze kumusobanukirwa aravuga ngo nuko rero none n'abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwa kuko itegeko abo ni Abaroma igice cya 8 umurongo wa mbere nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwa kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu kuko ibyo amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu
Imana yabishoboje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha. Icira ibyaha bya kamere ho iteka kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe. Sibyo? Muri twe abadakurikiza ibyaha bya kamere y'umubiri ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita kuki? Ku by'umubiri. Naho abakurikiza abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka wera. So Serge yakoze rero, turamushimira cyane ko yitabiriye ubutumire bwacu bwa Dihora Mutima. Serge wakoze cyane, ariko ntago twasusta turimbe kuri kara karimbo Yesu agarutse. Imana yazanabimbaza utayiririmbye cyane ko nimwe mu ndirimbo nziza cyane, zana kuzamuye cyane ukaza no kwisubiramo uri kumwe na James na Daniel. Hari igihe cyiza gera Mwami Yesu agarutse kutujyana iyo mwijuru, ati nimuze bana banjye bazaduhanagure amarira twariye muri isi mbi. Nishimiye kuzakubona Yesu ubwo zaba ugarutse kunjyana, ubwo uzaba ugeze ku icu nanjye mite gusanga. Wakoze cyane kwitabira ubutumire, Imana iguhimisha myinshi cyane. Sinzi niba hari ubutumwa ufitiye abaturarwanda cyangwa se abanyarwanda ndetse n'abakunzi b'ibihangano byawe kugira ngo tugane ku musozo. Ndabakunda cyane kandi Imana ikomeze ibishimire, ibahe umunezero, ibahe ibyo mukennye, ibahe buri kimwe cyose mwifuza, isubize kwifuza kwanyu mu izina rya Yesu Kristo. Kandi nibyo. Hanyuma reka mbashimire namwe twabanye muri iki kiganiro cyo kuri uyu munsi. Twari turi kumwe na Serge Yamuremye, yaturirimbiye atuganije kuri muzike ye muri rusange. Reka namwe mbashimire kandi mugumye munogerwe na gahunda za radio Inkoramutima muri rusange. Ibihe byiza.